n'ingingo isanzwe igarukwaho cyane n'ubundi kuko washize n'imyaka myinshi hibazwa ngo kuki abakire cyane babandi bafite n'amafaranga menshi kurusha hafi abandi bose mwese ubu ngubu bari kwitegura cyane bashakishiriza hasi no hejuru aho bahungira icyafatwa nk'ibyago bikomeye bashobora kuba bo bazi neza ko bigomba kubaho kwese mu buryo rusange kugeza ubwo na benshi muri abo ngabo bashora akayabo kadasanzwe kamwe muri ayo mafaranga yabo murondo mu gucukura iminyobo hasi y'ubutaka barundamye ibyo bakenera byose ku buryo buzima bwabo n'ubundi bwakomeza uko bisanzwe mu gihe kinini cyane batanahavuye na rimwe abandi baragura ku bwenshi nanone cyangwa bakubakisha amazu y'imitamenwa bidasanzwe ubuvumo bwatuma n'intambara kirimbuza ahubwo yarangira bakibereyemo aho ngaho si nibyo gusa abandi n'akayabo kadasanzwe nanone bashora mu kwegurira ibirwa rwagati mu nyanja bakahashinga imijyi bwete hirinzwe n'abakomando mu mitwe kabuhariwe bwete bishingira ubwabo kikaba nk'igisirikare gito cyabo bwite kure cyane ndetse ahitaruye indi mijyi yose ituwe n'abandi n'abahoze mu gisirikare nabo ku bwenshi bafite ubuhanga bwihariye mu kurinda umutekano ubungubu bahindutse abacancuro bwite babo baherwe hose mwese vuba aha rero birahumira kumira ari byongera kugarukwaho bidasanzwe kuko binaheruka kumenyekana ko Mark Zuckerberg wa Meta ifite imbuga nkoranyambaga nyinshi igenzura kuri interineti zayo nka Facebook, WhatsApp, Instagram ndetse n'ibindi akaba n'umwe mu bakire n'ubundi bahambaye kurusha abandi bose bariho mwese nawe aheruka gutera ikirenge mu cyabagenzi be maze ku giciro cyarenga miliyoni ijana zose z'amadolari ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ubu ngubu ari kubakana ubuvumo n'ubwihisho bwo mutamenwa munsi y'ubutaka muri Hawaii icyahashinga ndetse ubu ngubu nimwe mu nyubako zihenze cyane kandi zintubaka mu buhanga bwihariye mwese ubwo bwa Zuckerberg n'ubuvumo bwo ku rwego rwo guhungira amahubwo n'ibisasu kirembuzi umutamenwa hose mu buryo bwose bwashoboka inyubako icyarimwe zigera muri 12 hanini cyane ku buryo yahahungira n'abandi benshi mu muryango we n'inshuti ze bakaba bamaramo n'imyaka myinshi ntacyo bikanga cyangwa bakenera na kimwe hanze y'ubwo buvumo bwabo nabakire benshi banatunze amafaranga menshi kurusha abandi mwese ubu ngubu babyishoyemo haribazwa n'impamvu yabyo kuki ubwo baba bafite ubwoba bungana butyo ku bandi rero ngo benshi muri bo ntakabuza n'amafaranga umurundo wayo bafite abashyira no mu myanya ya mbere mu bakwiye kumenya byinshi mu biteganywa gushyirwa mu bikorwa mwese mu buryo bwa politiki ubukungu imigendekere ya byinshi ndetse n'ibindi bigomba kubaho mwese haba ku isoko mpuzamahanga n'ibindi aho rero benshi bakibaza batari ku buriya aba baherwe byanze bikonze ubwo ntibafite n'amakuru ku byago n'amakuba yose yabagiye kwitura ku isi abandi baraho ntabyo bazi bakaba nyine bari kwitegura no kwishakishiriza iyo bahungira hakiri kare mu gihe abandi bose basigaye mwese nta na kimwe babiziho bamwe bakomeza kwibwira ko ibintu byose bigenda ari amahoro kandi ahubwo ngo byaba byenda gucika n'ibintu bigakomera ku rwego mpuzamahanga mwisura abo bandi bose basigaye badafiteho n'igitekerezo na kimwe kuri bamwe aho ngaho ikirebwa n'intambara ya gatatu yese intambara kirimbuzi ibiza karundura bigomba kuyibasira isi ntakabuza kugwa k'ubukungu muri rusange mwese yose ndetse no kuvaho kw'amategeko n'ibindi byumvikanyweho mwese ari nabyo bimaze imyaka myinshi bigenderwaho amafaranga ndetse n'uburyo bwo kugura no kwishyura na byose bikaba byavaho ibitero bihambaye by'ikoranabuhanga itumanaho rya interineti naryo rishobora guhagarara ndetse no gushemutwa ububiko bw'amakuru menshi ashingiho n'igice kinini cy'akazi kose mwese kifashisha iryo koranabuhanga no guhagarika ibikorwa n'imirimo ya za banki kuri abo bahirwe benshi rero ibyo n'ibyago n'akaduruvayo gakomeye byenda kubaho mwese mu bihe biri imbere ku buryo bimwe muri ibyo basanga ari n'iby'ubukana bwasumbaho ubwo n'intambara y'isi ubwayo kuri bo rero ni igihe cyo kubiteganyiriza ibyo bihe bibe byose ndetse no gutegura ubwihisho bwabo ndetse no guteganya uko bazirindira ubwabo umutekano bwite n'abantu babo nirangira ryese ndetse n'imperuka ngereze nayitegurwa ku byari bisanzwe bezwe ku buzima n'imibereho mwese bimaze imyaka ari byo bishingiyeho abgari uyu muherwe w'umunyamerika Mark Zuckerberg wengende nubwo ari ubwo ngubwo hiso tangira kugarukwaho cyane muri ibyo bikorwa byo kwishakira iyo nawe yakwihisha uwo munsi nugera muri rusange n'abaherwe hafi bose cyangwa benshi muri bo mwese barangije gutegura ubuvumo bwabo n'inyubako z'imitamenwa zikomeye byo kuba n'intambara kirimbuzi yarangira bakikingiranye maho ngaho ntacyo babaye
benshi muri abo baherwe barimo n'abafite akayabo kadasanzwe k'amafaranga bavanye mu by'ikoranabuhanga mu bigo byose bya Silicon Valley kimwe n'abandi mu bucuruzi mpuzamahanga mu bintu bitandukanye abashinze n'ibigo tuzi mpuzamahanga ubwo ngubu by'akayabo k'amafaranga ndetse n'abandi hose mu Burayi na Amerika ubwoba bw'ahazaza ibyo babifitemo n'uburyo babyitegura by'ikubagaho babishora n'igice kinini n'ahubwo cy'ayo mafaranga yose bakusanije nabyo biratuma benshi bakomeza kwemeza ko ibyo noneho baba babifiteho n'amakuru ahagije bamwe bakabigiramo n'uruhara ahubwo abandi bo bashinzwe uburyo bwose isi y'ubu ngo bikoresha ikoranabuhanga n'itumanaho n'abantu bagize ubuhanga ubumenyi n'ubwenge bihagije byo kwimagina no gutekereza bagahimba ahazaza hakwitwa ubu ngubu mu buzima turiho mwese bujyana n'iryo koranabuhanga ryose dukoresha uyu munsi ubwo babihimbaga byinshi muri ibyo ngibyo dukoresha ubu ngubu mu myaka 25 ishize nta n'undi uretse bo washoboraga no gukeka ko byagerwaho byari nk'inzozi uyu munsi zabaye impamo aboni n'abantu badasanzwe rero uretse n'ibijyanye no kuba bafite amafaranga ni nabahanga bidasanzwe bakagira n'uruhare muri byinshi gutekereza rero ko hazaza ubuhaba habateye ubwo babingana uko nguko mu kivunge cyabo ku buryo babyishoyemo bashora ako kayabo k'amafaranga yabo bakunda mu gutegura ubwihisho nk'ubwo ngubwo no buhungiro by'imitambenwa aho birashoboka cyane ko ubwo babafite rero butaba ari ubwo busa kuko nyine bafite icyo babyiziho ari nabo bamenye gutegura hitwa hazaza mu bihe byashize twe tutari dufiteho n'igitekerezo na kimwe abandi basigaye mu isi aho hitwaga hazaza akaba ari indagiye mu buzima turiho uyu munsi kwese gukeka rero ko ntacyo bazi bari guhunga gubyaba ari ukwibeshya gukomeye bazi neza icyo bahunga ahazaza haba hateye ubwoba koko mwibanga badashaka no guhishurira abandi bose basigaye mwese uwabaza akakanya runo na Mark Zuckerberg uri mu banyuma na batera ikirenge mu byabagenzi be yeshakira nawe aho azahungira nawe ukamubaza turahunga iki ntacyo yabivugaho habe na kimwe ahubwo cyangwa se akaba yabishakira ibindi bisobanura bibeshyaho bisanzwe nko kujya kuharuhukira mu mutuzo n'umutekano kuri cyane yabandi muri ubwo bwihesho bwo mutamenwa nyamara ibyo ntabwo bibaho nta ujya kuruhuka no kwishemeshereza mu ndake n'enjyo bakoze ubakwa mu buhanga bwo gushinga ibirindiro by'umutamenwa gutyo muri tekiniki zose ziriho za gisirikare n'intambara ibyo ntabwo bisanzwe nta n'igishobora kuganisha ubwonko bwa muntu mu kujya kuruhukira munsi y'ubutaka cyangwa mu buvumo bw'umutamenwa nk'ubwo ngubwo ahatazegera ahumeye ku mwuka usanzwe w'ikirere kirangaye n'ijuru arebesha amaso mu buryo karemano ngo agenda ajye kumera ahubwo nk'uri mu kuzimu kwa wenyine ubwabyo kuba mu buvumo n'inyubako z'umutamenwa nk'uko ntabwo bitandukanye n'uko barizwa muri gereza icungishijwe ikoranabuhanga ryanyuma rigezweho ku buryo nta n'uwayitoroka ntacyo kwishimisha na kimwe kibirimo ibyo ngibyo mu kubaka kugura no gushinga ubuvumo n'indashye by'imitamenwa byo guhungiramo intambara n'amakuba agereranywa nazo nk'uko abaherwe benshi bari kubigenza muri ibi bihe mu byekangwa byinshi rero uvanyeho imigumuko ikomeye mu buryo rusange n'akaduruvayo kavanaho amategeko mu bihugu byinshi mu buryo bw'ikoranabuhanga hari bug informatique bo batanabuze kwita the final bug iyo ngiyo ngishobora kuzibasira internet mu bihe bya vuba hakabaho nishye mutwa ry'amakuru ashingiye yo systeme nyinshi z'imikorere ya byinshi cyangwa se n'isenyuka rusange ry'uburyo bw'isaranganywa ry'umuriro w'amashanyarazi ugahagarara nawe igihe kinini mu bihugu byinshi byiganje bibyateye imbere kurusha ibindi mwese ibyo rero uko ari bibiri ngo n'ibintu byasige ibyo bihugu byarahindutse amatongo adatandukanye n'isibaniro ry'urugamba ingaruka zakurikiraho barwana nazo mu gihe kinini uretse ubwo buhungiro bw'imitamenwa rero benshi muri abo baherwe bahungiramo ngo barasanga ibyo nke byari ibintu bishobora kubaho vuba kandi nta handi bafite babihungira ubuzima muri ibi bihe henshi bwarushijeho gushingira ku ikoranabuhanga nk'iryo ngiryo internet ubwayo n'umuriro w'amashanyarazi ku buryo guhagarara kwa byako kanya ari urupfu rubaze neza neza kuri benshi ingaruka zabyo nyine ntaho zatandukanira n'intambara ihambaye n'ubundi ni mu gihe nyamara mu myaka 50 ishize yonyine ibintu nko kuba umuriro w'amashanyarazi wahagarara ibyo ngibyo nta kintu na gito byari bivuze cyihariye bashoboraga gukora ku manywa mu ijoro bakicanira za buji ubuzima bugakomeza uyu munsi ntabwo byashoboka ntabwo ariko ibintu bikimeze ni byinshi nabyo byahita bihagarara ako kanya mu by'ubuzima bwa buri munsi bunashingiyeho transport imirimbo y'ibitaro na za banki ni byinshi byahagarara cyane cyane mu bihugu byateye imbere aho sisiteme za kera zasengwe byose bigashingira kuri iryo koranabuhanga n'amasoko yahagarara no guhererekanya ibiribwa ibijyana n'ingamba zo kurinda umutekano nabyo bikagwa uwo nawe kurinda bikamera nk'ibitagishoboka muri ibyo bihe henshi igihe byamara cyane cyane n'ingano y'ababitakarizamo byose n'ubuzima bwabwo ibyo byose rero abakire n'abaherwe kurusha abandi mwese bafite ubwoba bukomeye cyane bitegura ko mu mensi iri imbere ari ibintu basanga byazashoboka cyane ko byagerwaho byashoza n'intambara nyinshi zako kanya no kwivumbagatanya gukomeye mu bihugu byabo n'ahandi mwese byahinduka ibihe ako kanya nk'inoti y'amayero 500 yari inganya agaciro neza neza n'ipaki imwe ya sandwich mu gihe cy'imensi ibiri gusa yakurikiraho
amafaranga yaba impapuro zagereranywa nezo mu bwiherero hatangizwa none ibyo guhererekanya ibintu bifatika n'ibicuruzwa utanga nk'icupa ry'amazi ndakaguhawe imigati nta mafaranga ashobora kwakira kuko ntacyo yaba kimaze mu cyumweru kimwe gusa cyakurikiraho mu mijye myinshi mwese nta bubiko na bumwe n'igicuruzwa cyaba kikibarizwa mu maboko y'abacuruzi byaba byarasahuwe ibindi byarasengwe bibarizwa mu ngo z'abantu ku giti cyabo barakoze za stock nini cyane barindishije n'abintwaro zose bashobora kubona iruhande rwabo kandi nta n'indi mirimo yabikibaho ngo habi hakorwa cyangwa hatunganywe ibindi bicuruzwa mu kwezi kumwe gusa ni imbaraga n'intwaro byaba byitabazwa byongene kugira ngo buri wese agire icyo yabona akeneye acyambura abandi babihonitse imeje bice bimwe byabo byahita bihinduka nk'amashyamba kimeza ari abitwara nk'intare babiyobora ingufu n'urugomo wako kanya nibyo byahinduka amategeko akurikizwa ibyo leta zaba zikibasha kugenzura muri rubanda nabyo byaba ari mbarugwa buri wese yirwariza ku gitike ufite intege nke yazimira hasigara abazimurusha nta muherwe rero wifuza kwa kaduruvayo no kugomboka nk'ibyo byagereranywa n'impero kubonde muzindi kamusanga aho mubandi iyo ni imwe mu mpamvu zikomeye zo kwitarura bose no gushinga ubwihisho bwete bwo mutamenwa n'imitwe ya gisirikare bwete yo kubarinda ku buryo icyo gihe nikigera nta wabasha kubegera atishwe cyangwa ngo hagire igiteri cyari cyo cyose kindi bagabwaho nta leta cyangwa abashinzwe umutekano bari bo bose mu bihugu babarengera mu bihe nk'ibyo nibo rero bitegura kuzirwanaho kuri uwo munsi bo bahisemo kwita the event cya kintu gitegerejwe igiki nibo bakizi benshi muri aba bakire bahambaye kurusha abandi mwese abafatwa n'ubundi mu buryo rusange nk'abacurabwenge ahubwo bibyo byose bitegura ubwabo guhunga kuko bazi n'ingaruka zishobora kubivamo n'uwakoze imbunda n'uzi kuyikoresha abazitinya kurusha abandi kuko bazi kandi basobanukiwe neza n'ubukana bwazo nabo babizi neza rero kurusha abandi bose nibyo bihimbiye ubwabo cyangwa abacuruza bazi ingaruka zende bishobora guteza ubu rero abasana bazi ko kuri uwo munsi wa the event icyo gihe nikigera baba bari no mu bahigwa kurusha abandi bose n'ubu batabura kubabwira ko ari bo nyine bazateza isi ibyago nk'ibyo nibona ubundi mwikoranabuhanga rigezweho ubu ngubu bahembye ibintu nka automatisation du travail akazi gashyirwamo ikoranabuhanga ryo ku rwego rwo hejuru byinshi bisa n'ibyikora ibyo byabaye impamvu yo gusenyuka no kurangira kw'imirimo kuri benshi mwese nyamara umusaruro wo uniyongera amafaranga rero aho yahindutse yabo bamwe muri abo baherwe bonyine nta bakozi bagikeneye nabo baherwe banafashije leta z'ibihugu hose gushyiraho ingamba zambuye abandi bose basigaye mwese uburenganzira ku buzima bwite bubatse za logiciel z'ubutasi n'amaperereza ku buryo zigenzura abantu aho baba bari hose kugeza mu byumba byabo aho bava naho berekeza ibyo biganirira byose n'ibyo bandikirana control de masse abo baherwe ibyo byose barabizi ko mu gihe rero kaduruvayo nkako ngako bikanga n'imigumo uko rusange yava mu gusenyuka ku izo systems zose zishingiye ku ikoranabuhanga bashinze n'ubundi ubwongo bwo bitabasiga amahoro nabo bafite ubwoba bwinshi rero ari nako ariko bakomeje kwishakishiriza aho bagomba kubihongera byose mu gihe abandi ubwo byaba bibatikiza n'abaherwe bafite ayo makuru byanze bikunze kuko ari nabo basanzwe bayagenzura ko hazaza hagomba kuba huzuye ibyago bidasanzwe nabyo bigomba kuba rusangiye mwese byitegura gushyika nabo bitegura kubihunga mu buryo buhenze cyane abandi benshi batazabasha kwigondera no kubona aho babihungira mu gihe ibintu byaba byacitse bigeze aho ngaho nta n'uzaba gifite inshingano zo kurengera undi cyangwa se hari itegeko na rimwe rigikurikizwa uko kwitegura ibyago ku baherwe abandi basigaye badafite icyo baziho bizwe nabo baherwe iyo ni nk'ubiri imaze igihe kinini mwese ntabwo ari ibyo gusa hari nabandi basanzwe babikeka gutyo gusa cyangwa banagendeye ku byaba baherwe nabo bari mu byo kubaka ubuvumo nk'ubwo n'ubwihesho bw'imitamenwa nabo mu mikoro yabaceretse bagashaka uko bumva bazabigenza mu gihe ibyo byago byatera koko ni nk'ubiri yeswe survivalisme Steve Hoffman uyu nguyu ni umwe mu bashinze urubuga nkoranyambaga rukomeye narwo ruhererekanywaho amakuru n'ubumenyi butandukanye Reddit ni umwe mu biteza ibintu byafatwa nk'ibyago bidasanzwe bigomba kubaho ku isi mu buryo rusange mu minsi iri imbere n'umugabo usanzwe yararwaye amaso byo ku rwego rwo hejuru ku buryo avanye amadarubindi ye nta kintu na kimwe abasha kubona aheruka rero kwibagisha amaso ashyira mu ruturahure kumbone ku buryo areba neza ayo madarubindi atari nza yambara ati bizaba mwese mu mensi iri imbere birahambaye cyane kandi amadarubindi yanancika igihe icyo ari cyo cyose akaba yameneka cyangwa agatakara nkeneye rero kuzirwanaho nshikamye no kwihungira ndeba neza iyo njya ntabishingiye kuri ayo madarubindi yonyine yahise akusaniriza hamwe iwe mu rugo amapekepeki rutura anyaruka byo kuguruka ngo kuko imihanda ishobora kuzabifunze hafi yose inde yuzuye ibinyabiziga ku buryo imodoka ari zo zaburaho zica wagaheta atereza ipikipiki ze imisozi yakiyandurukira hakiri kare yaragiye akusaniriza hamwe intwaro z'urugamba n'amasasu na bya bombe umurundo wabyo arundaniriza hamwe we mu rugo kandi biribwa n'ibindi byose yakenera mu buzima bwa buri munsi nibura mu gihe cy'imyaka itatu
yahahinduye neza neza ibirindiro bikomeye bya gisirikare. Ati kunshyigura aha ngaha bizasaba ko abahagaviye ibitero babarizwa mbone buri abakomando kabuhariwe muri batayon nyinshi n'abasivile basanzwe nkanjye, bo niyo bazana imbunda ibihumbi byinshi bahasiga ubuzima ntawe ugeze ku rugi rw'igipangu. Na mugenzi we Yeshan Wong nuko yabigenje. Abandi nabo mu bahoze mu buyobozi bukuru bw'urubuga nkoranyambaga kuri internet Facebook uretse na nyirayo Zuckerberg, nabo batunze ibifaranga byinshi barimo nka Antonio Garcia Martinez, nabo baragiye bashinga ibirindiro byabo n'ubwihisho bwo mutamenwa mu birwa bya kure mu gice cya ruguru cy'inyanja ya Pasifika ku butaka bungana na hektare 20. Bajyanye imashini zitanga umuriro w'amashanyarazi na za panneaux solaires, bagura ibibunda rutura birimo na bya muzinga, ahubwo bakodesha n'abacancuro benshi b'ubukomando bukomeye. Abo ngabo aho nabo niho biteguye kuzahungira mu gihe bizaba bicika mwese ku munsi wa the event. Abandi baherwe nka Tim Chang nawe wavangiye imari tubutse mu kazi k'ishoramari ku ruhando mpuzamahanga mu byicunga mutungo mu kigo Mayfield Fund, kimwe n'abagenzi be nka Marvin Liao, nabo bashinze ubwihisho bwabo n'ubuvumo by'umutamenwa mu bice bitandukanye. Abandi bagiye babigira ibanga, ariko abo bose nta n'umwe ushobora kubumvisha ko iminsi iri imbere mwese idahatse amakuba n'ibyago bihambaye. Mu makuru rero menshi banagenzura ibyo ngo barabizi neza kurusha abandi basigaye bose. Ahubwo abandi bahirwe benshi nabo n'ubwihisho bwabo bari kugenda bashinga mu birwa hirya no hino mu nyanja zitandukanye, abandi mu byaro byakure byitaruye cyane imijyi. Hakabamo n'umubare utari muto muri bo ku mpamvu utamenya bahisemo n'uko bishinga muri Nouvelle-Zeland no mu Busuwisi, aho akaba ariho bajyana ubwo buvumo n'inyubako zabo z'imitamenwa bagomba guhindurira ndake babamo igihe kinini cyane batahavuye n'ubuzima bugakomerezayo mu kindi gihe kirekire. Ibintu bitandukanye nk'intambara kirembuzi mu Bushinwa mwihangana ritoroshye na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Uburusiya n'Uburengerazuba bwese nabo mwihangana rihoraho, ndetse no kuzindi mpamvu na none zirimo ibyorezo rusange mu isi yose nabyo bishobora kwaduka igihe icyo ari cyo cyose, kugwa ndetse no kurangira kwa gahunda yose y'isi igenderaho ngobo mu byakwitwa amategeko n'amabwiriza ndetse n'imigenzereze yose ku rwego mpuzamahanga. Impanuka rusange zamara igihe mu buryo bw'ikoranabuhanga n'ingufu z'amashanyarazi, imigomoko rusange mu bihugu byinshi bihurirwaho bitera ubwoba n'abandi bantu benshi muri rusange mwese uretse n'aba baherwe, bigahuzwa igihe cyose n'ahazaza benshi babona n'ibyago bikomeye cyane byabituraho igihe icyo ari cyo cyose mwese mu bihe bizaza. Nuko abaherwe bo rero uko byagenda kose niyo bimwe muri ibyo ngibyo bamwe bafata nk'imperuka ubwayo byaba bitabasiga amahoro. Bamwe muri bo bibwira bati ko bitanaduhenda se n'ubundi bidasanzwe twifitiye amafaranga yacu byaba bizashyika cyangwa ntibinabeho, reka twe twishakira ubwihisho bw'umutamenwa, niyo natwe twahapfira ariko twagerageje kwirwanaho ntacyo bitwaye. Concordia ni cyaro ahantu hari akagi gato hagatuwe n'abantu 2,500 bonyine muri leta ya Missouri muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Aho ngaho hari ubwihisho n'ubuvumo bwakozwe ahahoze hari ibyetwe bigega bihunikwamo ibisasu bya misile. Niho bwana Larry Hall yibera, uwo ni umuherwe w'umunyamerika washinze ikigo Survival Condo cyubakira abandi baherwe n'abakire benshi mwese ubuvumo n'ubwihisho nk'ubwo ngubwo bw'umutamenwa, aho bateganya guhungira ibyago nk'ibyo ngibyo byinshi bakeka ko bigomba kubaho mwese mu bihe biri imbere. Aho ni ahantu yashinze ubuvumo nk'ubwo ngo bwari ku buhenze cyane kandi bwarangije no kugurwa cyangwa gukodeshwa n'abandi baherwe mu nyubako zabwo zirenga 12 zose, n'abandi baherwe ubwo nabo bangana uko nguko 12 babufite aho ngaho muri Concordia. Ubumwe ukwabwa akaba ari inyubako y'ubuso buri hagati ya metero kare 85 na 330 nenge. Aho ngaho n'ubwihisho abo baherwe n'imiryango yabo bashobora kumaramo igihe cy'imyaka 5 yose ikurikiranye batahasohotse na rimwe, kugeza igihe akaduruvayo bakeka ko kagiye kuzibasira isi ndetse n'ibindi byago byose byaba byituye koko ku bihugu byabo na Leta Zunze Ubumwe za Amerika bikabanza kurangira bakabona kuzahava. Baharunze ibintu byose by'ibanze mu buzima bwa buri munsi, za karibiran intwaro nyinshi cyane kubera umutekano wabo, banakodesha abarwanyi kabuhariwe b'abacancuro bagomba kuhabarizwa bagera mu bihumbi byinshi igihe cyose bahamagazwa biyongera ku bandi benshi nabo bahahora n'ubu n'igisirikare bwite. Baharunze n'ibiribwa by'amoko yose mu buryo bw'ikoranabuhanga ridashobora gutuma byangirika, imiti ndetse n'amazi ku ngano nini cyane. Hari n'ibyumba byashyizwemo byose byo kororeramo amafi, ubusitani bwo guhinga imbuto n'imboga, ibitaro na za pisine, ibyumba bigari cyane bya sinema n'amakinamico n'indi myidagaduro, amashuri, utubari n'amaduka, amasomero, ibyanya by'inyamaswa zororwa, kugeza no ku bikuta byo kuriraho muri siporo nko guterera imisozi. Hari ingufu z'umuriro w'amashanyarazi ahahora zidafite ahandi zahuzwa naho hatari
ari aho ngaho muri ubwo buvumo kwabwo kimwe n'uburyo buhayungurura umwuka imbere mu bikuta by'umutamenwa by'umubyembo utajya munsi n'ibura metero eshatu zose n'ibisasu kirembuzo ubwabyo ntacyo byakora ku baba babarizwa muri ubwo buvumo n'ubwihisho hashingiwe ku buryo bahubatse cyangwa se n'ibindi byahungabanye se kugeza ku byateza n'imiyaga ya serwakira y'ubukana bw'isenya rihambaye ku muvuduko wageza muri metero 800 ku isaha ahubwo ndizende nyubako n'amagorofa byaba bihuhwa nk'uduce tw'impapuro bwatwe mu kirere aba baherwe rero bicyo gihe baba bari kwekendera ahubwo amakarita binkwerana za byeri abandi biyogera muri za pisine za imbere muri ubwo buvumo mu gihe abandi basigaye bose mwese hanze baba barimo barimbuka n'ubwihisho bw'imetamenwa aba baherwe bari kugura no kubakisha hirya no hino mu bice bitandukanye byese nk'ubu bucuruzwa na Large Hall mu kigo cy'umushinga Survivor Condo abaherwe benshi bahaguze bateganya kuzahahungira ibyo bihe nibigera imbere muri ubwo bwihisho ubuzima bwaho ntaho bwahurizwa ubundi n'ibihe by'intambara buri wese yaba barizwa mu nzu bwite n'umuryango we nibura ari abantu batanu icyarimwe imbere naho amabengeza ya za hotel z'ingengere eshanu n'ubundi nk'uko basanzwe babayeho ntabwo ari indake z'ubutaka no gukurura minda ibikenewe byose mu buzima buhenze nibyo byarunzwemo ku buryo bakomerezaho n'ubundi buzima bwabo hafi uko bisanzwe nkaho ntacyabaye aho nabaherwe rero bishyura hagati ya miliyoni 1.3 z'amadolari ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ku kwezi kugira ngo bakomeze kuhaba bikiri igihe cyose nahabo bamwe ahubwo iyo bashatse banajyayo bakamara igihe cyose bashaka n'inzu zabo bahakodesha bihoraho aka kanya kandi nkubwire kwa yuma miliyoni yose y'amadolari niyo wabu yafite ntabwo byagushobokera ko wakwakirwa mu bwihisho bwo butamenwa bwa Larry Hall muri Survivor Condo yo muri Concordia abapangayi baruzuye n'abandi baherwe ubwo nkawe ariko bagusumbyanwe n'amafaranga cyakorwa no kubandi ikizere kiracyariho niba urombokire nawe ushaka ubuvumo nk'ubwo ngubwo bwo guhungira mpemperu kigomba kurimbura abakene ugasigara ubikesha inoti zawe aba muri Survivor Condo ngo basanze abafite amafaranga mwese kandi bateganya guhunga vuba cyane ari benshi baragenda noneho bashinga ubundi buvumo nk'ubwo ngubwo n'ubwihisho bw'imetamenwa ahandi nko muri Wichita mu yindi leta ya Kansas aho muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'ubundi aho ni nahagari byisumbuyeho abafite amafaranga menshi nabo bazakodesha ababe bahahungira ibyo byago byose mwese ari benshi bashoboka ariko ubwo noneho buri wese agateganya nibura miliyoni enye n'igice z'amadolari ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika y'ubukode cyangwa nanone kukayabo kari hagati ya miliyoni 150 na 400 z'ayo madolari ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ukaba ushobora kubahamagaza noneho ukabereka ndoshaka ko bakubakira ubuvumo bwawe n'ubwihisho nk'ubwo ngubwo ku buryo se niyo yakweberendure gatetera mu mutenge tusenge bindi byose cyangwa se bisasu kirembuze nabyo bikaraswa yewe no kuba umuriro wabo yishumika isi yose wowe aho ngaho bagusezeranya ko waba witurije cyane nkaho ntari cyabaye kubahirwe benshi cyane mwese rero ni gahunda iriho kuva mu 2016 baranyanyagira isi yose bahashinga ubuvumo n'ubwihisho bwo mutambendwa abandi bagize ibanga ahubwo ariko ikigenderwaho kikaba kimwe kubarizwa kure cyane ahitaruye ubutegetsi n'ibiro byabwo mu bihugu byose kure cyane nanone y'imeji naho abandi bose batuye ibigo nabyo byashoye imari mu kubaka ubwihisho nk'ubwo ngubwo n'ubuvumo bw'imetamendwa nabyo niko bikomeza kuba byinshi hose mwese binavana maka yabo k'amafaranga menshi birumvikana ni service igene wabaherwe amakuru rero abaherwe mwese baba bafite kuhazaza agomba kuba yuzuye ibyago n'amakuba karundura byashyika igihe cyari cyo cyose n'ubwoba bukomeza kuba bwinshi bunakwirakwira hose bigahabura n'abandi basigaye bose batarabakire nk'abo batanazi iyo bo babihungira bikiyongeraho kandi kubwo ngo wasanga n'aba baherwe ibyo bagerageza guhunga byanze bikunze babifiteho n'amakuru afatika kuko batarinjije ntabwo byashoboka n'umurundo wose w'amafaranga bafite ahubwo n'imirimo yabo ari nayishingiraho byinshi bihinduka iby'ubuzima bushingiraho mwese mu myaka myinshi kurikiraho ikitwa hazaza nibo bakize bagifiteho n'amakuru kurusha abandi bose basigaye ese koko bw'ibyo byago byose aba bakire bagerageza guhongera mu buvumo n'inyubako nk'izo z'imitamirwa byose uko ngoko babiteganya ko byakwitura kwese mu bihe biri imbere bamwe ahubwo banahuzwa n'imigambi yo kubikururira ese mu bikorwa n'ubucuruzi bwabo bo barakeka ko bizabasiga amahoro basimba ku rupfu rusangiro baze ku bandi bose nk'imperuka bo babyivana imbere gutyo gusa ari bazima ubwo rero n'amafaranga yabo noneho yatuma batarimbuka n'ubwo n'ubundi batazabahiteka basanzwe banapfa nk'abandi ndetse no muri ubwo buvuma ahubwo batabura no gupfira yuko urupfu rwo ntaho rutasanga umuntu uko biri kose ubukenshi bw'aba bakire bishoye mu mishinga yo gushaka iyo bahungira birahuzwa no kuba baba hari amakuru yezewe babifiteho abandi bose basigaye batazi na hazaza rero hamatsiko menshi n'ubwoba ku bandi benshi mwese no gutegereza gusa uzaba ariho azabona anamenye noneho ibyabyo
byabaho cyangwa ntibibeho n'ibyejo bizaba bibarwa na bejo niyo bavuza hazaza n'ukuva mu gihe gito cyakurikira aka kanya tuvugana cyangwa kugeza mu iteka ryose n'igihe kitarangira hose na hazaza niyo byaba rero cyangwa ntibibe nta nuzi n'ibyari byahubwo ibyabo bahirwe bose bakomeje guhungira munsi y'ubutaka n'inyo bakoze imitamirwa ariko gere ntawe byavuza n'ubundi gukomeza kwiterera ibigori no kubibagara cyangwa kwikomereza izindi business n'indurubureze asanzwemo